Shimye Imana impaye aka kanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. I thank God for this moment that he gave me to share with you the word of God. Mbere ya byose reka mbanze mbifurize Pasika nziza. First of all, I wish you a Merry Easter to you all. Ni gihe turimo cyo kwibuka urupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo no kuzuka kwe. We remember the death and the resurrection of our Lord Jesus. Kandi nongere nsuhuze bene data sirtuwo w'abanyarwanda bene wacu mbihanganisha ku gihe gikomeye turimo cy'icyunamo. And also I say hi to our fellow Rwandans who are in the time of remembering about the genocide. Iki ni igihe kigoye kamvuge ngo cyane cyane ku munyarwanda hari hose kuko hari ibintu byinshi bigoye ubu ngubu byagwiririye isi muri rusange ariko by'umwihariko ku banyarwanda muri iki gihe. This is a tough time for many people, especially for Rwandans, because at this time they remember how or the bad situation which occurred to their country. Yeah, Imana yashyize kuri jyewe, Imana yashyize mu mutima wanjye ijambo ryo kuvuga kuri impact, ibitekerezo bitugiraho cyangwa si imbaraga cyangwa si ingaruka, imbaraga ibitekerezo bitugiraho. Today, I have on my heart to share with you a word which is entitled The Impact of Our Thoughts on Our Lives. Mu byukuri nkuko nari maze kuvuga muri ibi bihe turimo byirundiranye ku bantu cyane cyane kuri ku banyarwanda harimo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri mu 1994 harimo coronavirus yibasiye isi yose harimo ndetse no kwibuka gupfa no kuzuka by'umwami wacu Yesu Kristo. This time is like a combination of many remembrances, especially for Rwandans who remember the genocide which occurred in 1994, genocide against the Tutsi, and also we have this situation of coronavirus. And also we remember the death and the resurrection of Jesus. Ibi byose ni ibintu bigenda bikirunda ku muntu kandi ugasanga none yagize ibitekerezo byinshi bitandukanye. These thoughts, when they come to a human being, they become huge in his or her mind. Mu bitekerezo byacu niho umwanzi ashobora kwinjirira akadutera akaturwanya kandi akadushobora. The devil attacks us from our thoughts. Kandi ni naho Imana ishobora gukoresha itwambika imbaraga ugahaguruka ukagira icyo ukora gifite umumaro byose bihera mu bitekerezo. It is through our thoughts that God can come and strengthen us. Ya akenshi rero ibitekerezo bibi biratunesha binesha umwana w'umuntu kurusha ibitekerezo byiza. Many times the bad thoughts take over the good thoughts. Akenshi ibitekerezo bibi mu mitima yacu biragenda bikubaka ibihome muri twebwe ndetse no kwikura muri icyo gihome ugasanga biragoye. Many times bad thoughts come and build strongholds in our minds and it becomes even very hard to get out of those strongholds. Igihome mu murundi rurimi rw'ikinyarwanda nakita nka gereza. In other words, a stronghold, in other words, I can call it a prison. Bikunda kugora umuntu iyo ibyo bitekerezo bimaze kubaka ibihome muri we kugira ngo azabashe kugira imbaraga zo kubyikuramo. And when those strongholds are already built, it becomes for a human being to get out of it or of them by themselves. Niba hari intambara benshi abantu benshi bari kurwana muri iyi minsi ni intambara yo mu bitekerezo. If there is a fight that many people are fighting is the fight in their thoughts. Kuko kugira ngo ubashe gushyira ikintu icyo ari cyo cyose mu bikorwa ubanza kugitekerezaho. Because before you apply anything, you do anything, you first of all think about it.
kugira ngo umuntu akore ikintu cyiza arabanza akabitekereza ni kibi nuko before doing any good thing or a bad thing you firstly think about it gusa noneho umuntu akibaza muri iki gihe nubwo tugiye kuvuga kuri ibi bitekerezo bibi biza muri twebwe ariko si cyo gusa turi bivugeho turanavuga ukuntu umuntu yabivamo n'ukuntu umuntu yanesha uru rugamba rwo mu bitekerezo rumuteza gutekereza nabi not only to talk about how these strongholds are built we're also to talk about how to get out of those strongholds reka dusome mu bakorinto ba kabiri ibice 10 umurongo wa 4 kugera ku wa 5 we read in the name of Jesus 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 5 for the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God to pulling down strongholds casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God bringing every thought into captivity to the obedience of Christ and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Ngiye gusoma mu Kinyarwanda ama aheje gusoma mu Cyongereza. Let me read in Kinyarwanda language. Handitse ngo nkuko kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kristo Imana ishimwe cyane iri jambo riravuga ngo intwaro zacu z'intambara yacu sizo mu siza abantu this word says that our weapons are not carnal are not human if I can say ya kuko nabo turwana nabo saba fite inyama n'amaraso because even our opponents are not the human beings niyo mpamvu umwanzi akoresha ibitekerezo byacu kugira ngo abone uko adukubita hasi that's why our enemy always use our thoughts to pull us down ngo ariko ngo kububaha imana ngo dukubita hasi maka n'ikintu cyose kishyire hejuru kurwanya kumenya imana but for us we pull down strongholds and anything which exalts itself against the knowledge of God dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorore Kristo and we bring every thought into captivity to the obedience of Christ hari ibitekerezwa mu mitima yacu biba bishaka kudutanya n'Imana there are many thoughts in our hearts which has intention of pulling us away from God umuntu wese kandi umuntu wese ahava akagera iyi ntambara arayifite and whoever in this world has this fight muri wowe hazamo ibitekerezo byiza hakazamo n'ibitekerezo bibi in you always search yourself you find good and bad thoughts coming niyo mpamvu nta muntu n'umwe ushobora kwishoboza kunesha ibitekerezo bibi byo mu mutima adashobojwe n'Imana ni jambo ry'Imana that's why it's hard for you with your force with your power to fight against these bad thoughts and win except if you are helped by God and his word. Akenshi uko umuntu atekereza ni nako ari. Most of the time the way you think is the way you are. Reka dusome mu Baroma 8:18 ku murongo wa 6. Let's read Roman 8:6. We read for to be carnally minded is death but to be spiritually minded is life and peace. Amen. Abaroma ibice 8 umurongo wa 6 haranditse ngo umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro Imana idufashe cyane. I read this verse saying that for to be carnally minded is death but to be spiritually minded is life and peace. Narimaze kuvuga ngo mu mutima w'umuntu wari wo wose. I was saying that in the heart of everyone. Hari ibitekerezo bizamo. There are thoughts which come. Kubuza amahoro hakaba
hari bikubuza amahoro n'umunezero hakaba n'ibindi bikuzanira amahoro n'umunezero. There are some thoughts which trouble you, and there are other thoughts which give you peace. Tugiye kureba rero ingaruka z'ibitekerezo bibi mu mitima yacu. We are going to look on the consequences or bad effects or effects of our thoughts in our hearts. Ikintu cya mbere nabonye ibitekerezo bibi intwaro ya mbere shitana rwanisha yadutereye mu bitekerezo rimwe na rimwe n'ubwoba. One of the weapon that the bad thoughts bring in us is fear. Ubwoba iyo buguteye wumva uhagaritse umutima. When you have a fear, you are not quiet in your heart. Siritu muri iki gihe turimo aho umuntu areba ngo ejo nzamera nte. Especially in these days when we think, what shall I be tomorrow? Ubu muri iyi minsi abantu bafite ubwoba bwinshi bw'ejo hazaza uko bazaba bameze kubera n'ibi bigeragezo by'uburwayi turimo byatumye ubuzima bwa benshi buhagarara. Many people at this time they ask themselves how they will be tomorrow. Hari abana b'imfubyi benshi shitana tera akababwira ngo ubone uzaba hute utagira ababyeyi. There are many orphans that the devil attack and tell them, how will you live without parents? Agatera umupfakazi akamubwira ngo ubone uzaba hute utagira umugabo. And the devil attack widows and tell them, how will you live without a husband? Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana igaburira inyoni ikita ku byatsi byo mu gasozi nawe izakwitaho nuyizera. But the word of God tells us that God who takes care of birds and grass will take care of you as well. Iyo duterewe mu bitekerezo shitana akubaka icyo gihome muri twebwe hari igihe when we are attacked in our thoughts by the devil, in many cases we lose our peace and we think that we die. Ariko numashaka kukubwira ngo ejo hawe ni heza niba uhashyize mu Mana ukishingikiriza ku mugabo ukomeye. But I want to tell you that your tomorrow is good if you put your belief under God, under that powerful man. He is the father of the fatherless, and he is the husband of widows, and he takes care of all people who suffer. In addition to missing peace of your mind, also he takes away your belief. Ubwoba ni intwaro ya mbere zigakubita ikitwa kwizera ikagikubita hasi ubwo kwizera kukabakura apfuye muri wowe. When you have fear, immediately you lose faith. Ibyiringiro by'ejo hazaza bikaba biratakaye. Lose hope of tomorrow. Ariko uyu munsi ndagira ngo nguhumurize nkubwire ngo ya Mana yagukoreye bya bindi byacyagiye ikaba ikikubeshejeho n'uyu munsi wa none. Ya Mana yakurengeje ahakomeye wowe utari ushoboye kwirenza uyu munsi wa none iriho kandi iragutabaye. But I wanted to tell you that the same God who took you through those difficult times that you passed through, he's always there and he can be with you. He will be with you. Hari indi ntwaro shitana ajya teza yitwa kwivovota cyangwa kwiganyira. And there is another weapon that the devil use, which is complain. Reka dusome mu Bakorinto ba mbere. Let's read in 1 Corinthians. Abakorinto ba mbere ibice 10 umurongo wa 10 kugera kwa 13. 1 Corinthians chapter 10 verse 10 to 13. We read in the name of Jesus. 1 Corinthians chapter 10 verse 10 through 13. We read. Nor complain, as some of them also complained and were destroyed by the destroyer. Now all these things happened to them as well, and they were written for our admonition, upon whom the end of this age have come.
Therefore, let him who think he stands takes heed lest he fall. No temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation, he will also make the way of escape that you may be able to bear it. Amen. Amen. Ngiye gusoma mu Kinyarwanda. I'm going to read in Kinyarwanda. Ngo ibyo ku murongo wa 10 ntimukivovote nkuko bamwe bo muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Uwo ni umurongo wa 10. Ngo ntimukivovote nkuko bamwe bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Murongo wa 11. Ibyo byababereyeho kutubera kabarore kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Ku murongo wa 13. Nta kigeragezo kizabasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ikibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Imana ishimwe cyane. Ikindi tumaze kuvuga ko atari byiza mu bintu shitani ateza harimo kwivovota. We have seen that one of the things that the devil used to attack us is complain. Iyo umuntu iyo twivovota mu bigeragezo tudu complaininga, no kuvuga ngo twakinguye umuryango w'umwanzi yinjiye kera twamuhaye intebe yicaye muri twe. When we are complaining, that means that we have already opened the door and the devil has already entered in our hearts. Aha ndashaka kuvuga muri rusange ku muntu uwo ari we wese ushobora kuba ari kugeragezwa muri iki gihe n'ibigeragezo bitandukanye, ibyo byose umubabaro wo mu mutima, agahinda ko mu mutima, ibyo uri gucamo ibyo ari byo byose bitewe n'impamvu imwe cyangwa iyindi. I'm talking to someone who, where you are now, whatever the circumstance you are passing through, whatever the tribulation you are passing through, this world is yours. Inzugi nyinshi z'umwanzi zikingurwa biturutse mu kwivovota. Many doors are open for the devil because you have complained. Ariko nta muntu numwe ujya wivovota ku munwa bitabanje kumwica mu mutima. But there is no one who complains by words without starting within his heart or her heart. Mvuze gato muri iki gihe turimo abantu banakingiraniye mu mazu yabo. When I speak, for example, of this time when we are enclosed in our homes. Abantu benshi bari kwivovota ngo ese ibi ni ugasanga umugabo yivovoteye umugore, umugore yivovoteye umugabo, ababyeyi bivovoteye abana, abana bivovoteye ababyeyi. Many people are complaining to each other. Women are complaining against men. Men are complaining against women. Children are complaining against parents or vice versa. Ariko ijambo ry'Imana ratubwiye ngo we kwivovota ngo uticwa n'umurimbuzi, kuko kwivovota ko uko ko mu mubiri kuba kwabanjirijwe no mu mutima ubukinguriye umurimbuzi wo kukwica uhagaze. But the Bible is saying don't complain so that you are not destroyed by the destroyer. Ngo ibyo ngo Pawulo yabwiye Abakorinto ngo ibyo byandikiye kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. And Paul say that these things happened to them as example. Sinatinya kubabwira ko tugeze mu bihe by'imperuka hazaba hariho umubabaro ukomeye ku muntu uwo ari we wese. And I cannot really prevent myself to tell you that we all are living in a very difficult time. Aho ijambo ry'Imana tubura ko mu bihe bya nyuma hazaba nk'umubabaro utigeze kubaho, abantu bazaba bikunda inzangano n'ibindi nk'ibyo. Where the Bible tells us that in the last time like these, many people will be lover of themselves and also loving other things instead of loving God.
uku kwivovota biba bikingura umuryango wo kutihangana. And the complaint opens the door of impatience. Reka dusome amagambo mu bakora into ba kabiri bice bine umurongo w'umunani kugeza nko ku cyenda. I went to read to Second Corinthians chapter 4 verse 8. Chapter 4, verse 8 to 9. To 9. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not disappear. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Amen. Amen. Aya magambo mu Kinyarwanda aravuze ngo dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka imitima. Turashobewe ariko ntitwihebye. Turarenganywa ariko ntiduhanwa. Dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose. Imana yacu ishimwe cyane. Twari tumaze gusoma amagambo hejuru avuga ko nta kigeragezo kizakugeraho kitari rusange mu bantu. We have read in the chapter which started that we cannot be tempted or any temptation which comes to us is common to human being. Amakuba akugose ndagira ngo nkubwire ngo niyagose benshi uzi cyangwa utazi. I want to tell you that all things that you are passing through are common to people. People that you know and those that you don't even know. Birashoboka kurenganywa. Probably you are persecuted. Ubona nta muntu n'umwe ugukunda. Probably you see that no one loves you. Wasigaye wenyine. You are alone. Nta byo kurya ufite n'ibyo kunywa. You don't have any food or any drink. Nta kazi ufite. You don't have any job. Mu by'ukuri hari iby'ingenzi mu buzima bwawe ubona warukeneye kuba ufite ariko udafite. You have many things that you thought you could have but you don't have them. Ugaragara nk'ufite amakuba impande zose. You look like you have difficulties around you on all places. Hari na byinshi ntavuga. Umugabo wawe aragupersecuta se. Probably your husband is persecuting you. Umugore wawe ntakuba hasara gupersecuta nawe. Maybe your wife is not respecting you. She's persecuting. Abana bawe aho kugukunda urabona ko bakwanga. Probably your children instead of loving you they hate you. Wagiye ukorera abantu ibyiza ariko bakakwitura ibibi. You did good things to people but in return they did bad things. Muri wowe ubuzima bwa burabishye kwa. Briefly your life is bitter. Hari ibintu byinshi byakagutera gusharira. There are many things which can really create a bitterness in you. Ariko ibi nibyo tugira ngo Uwiteka duhindurira amateka. But we want all of this to be changed by God and God change our history. Ibyo byose bigenda bikubaho ni n'urukurikirane rw'ibihome umwanzi agenda yubaka yubaka azana kimwe apanga ikindi azana kimwe apanga ikindi azana kimwe apanga ikindi none byabaye stoke y'ibintu byinshi mu mutima wawe. All of those things that you see are like strongholds that the devil has built around you and it became like a mountain around you. Uyu munsi wa none urebye ubona ubuzima bukubihiye. Today when you look you find that life is not easy. Ukumva ubuzima burarura. And life is like is bitter, it's not sweet. Ukumva nta n'umuntu ushaka kwegera kuko abantu ari babi. And you don't want even to get closer to anyone because the people are bad. Abantu ni abanyamagambo. People talk. Abantu nta rukundo bagira. People do not have love. Abantu barasebanya. People talk bad things about others. Abantu baragukomerekeje umutima warakomereka. People have wounded your heart. Urumva utagishaka kubegera. And you don't want to get closer to them. Ukumva uri wenyine. And you feel lonely. Ariko hari ikintu nshaka kukubwira kimwe. But I want to tell you something. Uko kubabara n'ubwo buzima kuko ibyo byose byakubayeho. C'est normal kuba byaraguteye kumera gutyo reka ku ruhande rumwe duha umuntu wese umeze gutyo rezo. On one hand, let's give reason to the person who is feeling like that. It's true, it's normal that you feel like that. Mu by'ukuri
ubwo buzima ubayeho gutyo wibuke umugambi w'Imana kuri wowe. But even though you are in that kind of life, but remember the plan of God upon your life. Uribuka ko umugambi w'Imana wa mbere kuri wowe no kuri nje ni ukwihesha icyubahiro. Remember that the plan of God upon your life is to glorify Him. Ubwo buzima rero iyo bunyubatseho ibyo byose bukamfungiraho narangiza nkamera uko bungize ngahitamo kumera uko bumpitiyemo kumera. When I accept that those conditions influence my life, ntabwo iyo nshyize ubuzima bwanjye mu ndorerwamo y'Imana mbona ko ibyo bya ubwo buzima bwanjye bwahesheje Imana icyubahiro. When I take that kind of life in contrast to what God wants me to be, I find that I'm not worthy. Bivuga ngo nubwo nakakwiye kubabara mu gihe cy'umubabaro nkanareyaje isa nabi, ntabwo bizahesha Imana icyubahiro, ahubwo ikizahesha Imana icyubahiro ni ukwihanganira kwanjye mu mubabaro. Even though it would be normal to suffer in my pain and complain, that will not glorify God, but rather I would be patient and raise up the glory of God in my pain. That's the only thing which glorify God. Ikindi narangirizaho twavuga byinshi ku by'umubabaro w'ubuzima bwaduteye. We can talk about many things which caused us to have a pain in our lives. Icyo ngira ngo ufata aha ni ukumenya ngo ibyo byose bikuzengurutse ibyo bihome ni intwaro umwanzi ashaka kurwanisha kugira ngo akwice uhagaze ntumwemerere. But what I want to tell you is that all of those things that you see around you are like weapons that the devil wants to use to destroy you, but don't accept. Bimeze nk'igikoti cy'umubabaro shitani ashaka kutwambika ngo nanjye nkakinjizamo umutwe nkavuga ngo reka ninjire muri iki gikoti cy'umubabaro. It's like a big jacket that the devil wants to cover us with, and we say, oh, let's go inside and let's nurture our pain. Ibyo bishimisha umwanzi. That make our enemy happy. Ariko noneho harageze rata. But this is time, my brother and sister. Usohora umutwe aho wikunkumura uve muri icyo gikoti umwanzi yashatse ko wambara igihe kinini. Shake yourself and get out of that cloth of the devil. Kivemo mu izina rya Yesu. Get out in the name of Jesus. None ni gute umuntu ashobora kukivamo se? Urambaza how can you get out of that? Ni gute twahindura imitekerereze dutegeka kandi katurisha umutwe tukababara tugasufferinga kubw'ibyo ngibyo ducamo? How can we align our minds and stop suffering even though there are things to make us suffer? Nta kindi ikintu simple ni uko dufata ubuzima bwacu tukabushyira tukabusanisha n'ijambo ry'Imana icyo ridutegeka. The only thing is take our life and align it to the word of God. Guhindura imitekerereze hari igihe umuntu atekereza ngo biraguye narubwo narabishobora sinshaka wiya ndagerageza biranga ubwo byanze ndigumira aho ngaho. Many people say it is hard to change the mindset. I tried but it doesn't even work. Ariko ikintu cya mbere umenye ngo Imana iragukunda kurusha uko ubitekereza. The one thing I want to tell you is that God loves you more than you think. Uri uw'igiciro mu maso y'Imana kurusha uko ubitekereza. You are priceless in the eyes of God more than you think. Isi ishobora kuba yarakwambuye agaciro. The world can have taken your value. Umugabo wawe ashobora kuba yarakwambuye agaciro. Maybe your husband has taken away your value. Umugore wawe ashobora kuba nta gaciro aguha. Probably your wife does not even value you. Abana bawe bashobora kuba nta gaciro baguhamo n'abaturanyi bawe. Probably your neighbors and your children do not value you. Ariko Imana yaremye ijuru n'isi. But God, the creator of heaven and earth. Imana iri hejuru yabo bose. God who is above everyone. Iguha gaciro kurusha uko ubitekereza. Values you more than you can think. Niyo mpamvu nawe ukwiye kwiha gaciro ku giti cyawe. That's why you have also to give the value to yourself. Uri umuntu w'agaciro. You are a person of value. Uri umuntu
ufite byinshi by'ingenzi sikeneye. You have many things which this world needs. Ariko ikibazo nyine icyo gikoti birasaba ngo ukikuremo kivemo. But it requires you to get out of that demonic jacket. Hari umuririmbyi waririmbye ngo nta bya none nta nibizaza bizantanya na Yesu. One singer said there is nothing of today or tomorrow which will separate me from the love of God. Ariko ikibazo pastor yacu ikunda kutugira impact cyane. Unfortunately, our past has much influence on our life. Iyo utekereje uyu munsi wa none usanga ibintu bikubabaza n'ibikugarukaho nibyo mu gihe cyashize byarangije kuba. Many times when you think what makes you upset today are things of the past. Kandi byarabaye byararangiye. Unfortunately, those things happened and they finished. Noneho rero gutabasha kugira icyo twabihinduraho ngo tubigarure, because we can't change them, reka tangira bundi bushya. You have to start afresh. Fata icyemezo. Take a decision. Nta wundi uzakigufatira. No one will take that decision for you. Muri wowe indani harimo igisubizo cy'ikibazo ufite. In your heart there is a solution of the problem that you have. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ngaragara nk'ugoswe n'amakuba impande zose. The word of God that we read says that we look like we are oppressed. Ngo ariko si nkutse umutima rwose. But I don't give hope. Izere ko ijambo ry'Imana ari ukuri kandi urishyire mu bikorwa we gukuka umutima. Believe the word of God and take it as a truth and don't lose hope. Wikunde kandi wibabarire past yawe y'ibyakubayeho. Love yourself and forgive yourself and leave the past behind. Past yacu, past yanjye cyangwa yawe bigiye kutubuza kubaka future nziza. Your past or my past, let it not be an obstacle to build our future. Menya ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Know that after this life there is another life. Guhindura imitekerereze yacu, changing our mindset, ntabwo bizatuma ubasha kwihanganira gusa muri ubu buzima. To not help you to be patient in this life, ahubwo bizanakutuma ubaho unezerewe. But also will help you to live a joyful life. Abantu bazajya bakubaza ngo ariko ibanga ryawe ubundi wowe ni irihe. Many people will ask you, what's your secret? Ngira ngo bamwe muri mwebwe mujya mubibazwa. Probably many of you get that question. Gutu horu seka uhoru nezerewe kandi uri umunyamibabaro nkatwe. Why do you smile all the time when you are a really pity person like any of us? Gutu shobora kuburara, gutu shobora kuba waratawe n'umugabo wawe, gutu shobora kuba ufite urwaye ariko ugaseka. Why are you sick, abandoned, having nothing, and still you smile? Gute baba barakwiciye ababyeyi bakakwicira abana ariko tukaba tubona ufite amahoro, we ni irihe banga ryawe? How comes they killed your parents, they killed your children, but still you smile? Ibanga nta rindi. There is no other secret. Nukwizera ijambo ry'Imana nk'ukuri. We believe the word of God as the truth. Situasiyo iyo ari yo yose kubaho mu buzima bwawe, any situation which comes to your life, umenye ngo ijuru riba ryabyemeye. Know that God has already accepted it. Imana yaremye ijuru n'isi kuko yabyemeye. God has created the earth, has accepted that. Yikomezeho kuko ari we buye rikomeza imfuruka. Oh, get hold on him because he's the pillar, he's the cornerstone. Abantu bose bashobora kukureka. People can abandon you. Inshuti zakuvaho. Friends can abandon you. Ariko hari inshuti imwe itagira ku muntu. But there is one friend who never abandons people. Ni Yesu Kristo. That's Jesus Christ. Atanga amahoro. He gives peace. Atanga umunezero. He gives joy. Akugeza utari kwigeza. And also he takes you to the level where you would never have arrived before. Nubwo bigoye umuntu kuba yabyumva ari mu bigeragezo. Even though it is hard to understand those concepts at this moment. Ariko niko kuri. But that's the truth. Ushobora kuba waragerageje ibintu byose ukananirwa. Probably you tried many things and you get tired. Gerageza Imana. But try God now. Gerageza Imana yaremye ijuru n'isi. Try God, the creator of heaven and earth. Shyira kwizera kwawe muri yo.
Put your trust in him. Fata future yawe shire muri yo. Take your future and invest it in him. Fata umugabo wawe cyangwa umugore wawe umushyire mu Mana. Take your husband or wife and put him in God. Fata abana bawe bakune niba guteza gahindu bateza Imana bereka Imana. Take your children who are very hard with you and bring them to God. Niyo uzabwiza ukuri kose mukaganira nta kintu na kimwe uhishe kandi ntikuvemo. He's the only person that you talk to openly and will not speak it to anyone else. Izakubikira ibanga. He will guard your secret. Nirangiza iguha amahoro yo mu mutima. And he will give you peace of mind. Uburare buhe kwihangana. You will miss something to eat, but you will be patient. Kukubwira ibisinkubwira yuko nuyiringira udashobora guhura n'ibigeragezo. To tell you this does not mean that we will not meet any trouble. Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo muri ibyo bigeragezo ibiguheramo kwihangana. But the word of God has told us that in those tribulations you will be strong. Ukavuga ngo kora ibyo ushaka muri nyuma y'ubuzima hari ubundi. And you tell the trouble do what you want, but after this life there is another life. Ntabwo ugikeneye kwirwanirira iyo wamaze kumenya iryo banga. You don't need to fight for yourself when you know this secret. Iyo umugore mu rugo ubabazwa n'umugabo amaze kumenya iryo banga ko iwaba ari mu ijuru, ntabwo abagishaka ngo agaragaze ko nawe afite ijambo. After knowing that you have another home in heaven, as a woman you don't fight in your home to show that you are strong. Usigara uvuga ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye n'iby'uwo mucunguzi. You stay there and say even everything that I have is from my Savior. Umugabo wamaze kumenya iryo banga. The man who has discovered that secret. Umugore akamurushya akamuvuna umutima akamubabaza. And the wife breaks his heart. Ntabwo abakirwanirira. He doesn't fight for himself. Afata uwo mugore we akamujyana ku birenge bya Kristo. He takes that woman and bring her to the feet of Jesus. Because he knows that Jesus will take care of the situation. He has knew that there is another place, there is another home. After this life, there is another home. You cannot fight like that without changing your mindset. Imana tugirire neza, ndumva ni byinshi navuga ariko reka mere nse nkurekeyeho. May God bless you. I have many things to share with you, but I wish to stop here. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Mwakoze kubana natwe. Really God bless you to be with us tonight. Ubwo naho ubutaha. We will meet next time. Uwiteka bafashe duhindure imitekerereze kandi tugire imitekerereze yo kuvuga ngo ntabwo tugomba guheranwa n'ibitubabaza, ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda, ntabwo tugomba guheranwa n'intwaro zose z'umwanzi ashaka kuturwanisha ngo dutsinde. We will not be bound by the devil and his weapons. We will not be defeated by him. Yesu yaranesheje, nawe nanjye azatuneshereza nitumwikomezaho. Jesus has conquered, and you and me will be conquerors if we stay closer to him. Mubikugerageza byose rero wihangane. In everything which is tempting you, be strong. Umutima wihangana uranesha. The heart which is patient always wins. Ariko umutima wa kamera uzana urupfu. But the fleshly heart gives death. Imana ibahe umugisha, mugire umugoroba mwiza. May God bless you. Have a nice evening.